Ndamubwira acurange telefone n'umuntu. Ariko twigishwa n'ikimasa we. Genda ikimasa wa mbesire mbwira. Oya ntabwo uri cyo, uri igipfizi. Tesa, sha wibuka ko dufite test ya fizike. Ya fizike? Yego sha, ya fizike ahubwo ku manota 100. Yesu we mana, n'ubundi se kari abiri. Sha gerageza, aho uzajya ubona 0 nanjye 0 zo urumva byaherera he. Sha gerageza wenda natwe mu musiki yanjye. Yewe n'ubundi diplome yanjye ni umugabo. Ubu ni umugabo? Nawe uzamubona, ubu se njye nzamukura he? Ubu se wabuze igisaza ukura. Ni wowe uvuze ibyo. Abaye ngaho ko ngira undangirezwa n'uko uvuze ibisaza, ndakeka na ko ari umusaza. Nasa n'ukuntu namuguha ntugira ikibazo. Ayi wowe gusara bishoboye cyangwa ni bya bindi bye byo gusaza, ngishaka umusore. Sha jya wibuka ko kaka yapfuye akiri muto, yabishobora. Sha tese icyangombwa ni umugabo sha. Abanyeshuri baje. Abanyeshuri ni mwebwe se mwageze muri ishuri mwenyine? Ni twebwe. Ubu bya bisinzi ngo ni bya Vava na Chris ziriya mbwa. Ubu wasa ziraza mu kanya zasinze, ariko buretse, ariko niyo baba baretse mwebwe murahari. None se teacher, iyo supana uzanye ni iyihe? Ibyo supana se gihora uyu munsi ufite gahunda nyinshi. Ukumva witonde gusa urabona icyo ndayikoresha. Cyangwa ugiye kudukura amenyo. Oya, iyi ni imfashanyigisho ariko nababwiye yuko ejo bundi tuzakora pratique, hari pratique, hari abantu benda kuyikorera muri pratique. Kandi ayo masezerano ejo bundi twize kuryinga. Ubwo uyu munsi arabona ko na pratique. Aha, ubwo nibyo nizere ko tuyikorere ku bataraza. Kuki wambaye agapfukamunwa ukaba wambaye n'umupira utari uw'ishuri? Gira vuba vuba bikuremo. Teacher, ndwaye grippe kandi mfite n'imbeho. So, mukuyemo agapfukamunwa. What? Uri na mwiza de. Mwiza ngo kuramo umupira. Kuramo umupira. Kobwa mwiza. Ariko ni imipira mujye mwisiga. Ariko se kuro korwaye wamuretse akabamba, ariko se nawe umukuyemo aha teranyama. Ariko teacher uradukunda, wadushyize ku mashini yawe twese. Sasa ibi nabikoreye mwebwe, ahubwo narahubutse kuba narafashe ibi byo ku ruhande. Sinzi ukuntu byananiye kamera akubita ifoto, ariko byarananiye. Uretse nese Tesa karame akabiho se karacyakwica. Imbeho ndacyayumva. Ariko kandi nanjye nawe numvise hari utuntu uri kumvuga ariko uri kuvuga ikizuba. Nta kibazo, nawe ko wamukuye mu mupira nta kibazo. Arega mwese muri abanjye. Mba ariko uretse ziriya mbwa ndakwereka. None se tica kuvuze ngo nta kintu tuzakuburana no mu rugo uzajya uza kudufasha ku masomo. Cyane cyane wote umva ni kurara twiga ijoro ryose nzakwigisha icyahita mutagitsinda. Njyewe nakanyana kubera yuko duturanye. Ariko kuri kondisiyo imwe, umwe mu cyumba n'undi mu cyumba, umwe avamo undi ajyamo, sibyo? Ugize ngo iki Polo? Ngo mu cyumba? Njyewe ntarimo ariko. Nanjye sinabyemera. Okay, mfite ukuntu nzabigenza ariko mbere yuko ngenda mugiye kwiga kuri guca garafe nabakopeze mu kanya mugiye gukora kwiza kandi ibyo ndategura ni byibi. Mwige kuri hydropower, murangiza kwiga kuri hydropower mugende mwige ibikoresho byose umuntu akenera agiye kwesitara, sibyo? Mugere vuba vuba biomass, hydropower, mwige na types of the mechanic, sibyo? Mukangiye kubaha kwiza mugomba kuzuza. Mbega akanyana dore cyane. Ngo umwarimu ntukamuhe icyubahiro cy'ubwarimu kuko nakwita mu izina. Rero Jack se rero ari umwarimu. Ariko ninda sigo mbese ndasasa kutwigishiriza mu cyumba. Ngiye kizibeshye kize data gica umutwe. Nanjye sinakemera nimba yazanye ibyo mu cyumba mama ntabwo yabyemera. Ese mu by'ukuri waje atubwiye cyane. Wafashe ko yakubwiye etesa mwiza garanadukopeza. Nta kintu gishaka kudusambanya. Tuzakingira imitwe. Reka n'ikijya kiza kidukomeza tubona amanota. Ariko nikivuga kuza iwacu tuzange n'igihatiriza tuzanagikubitire mu rugo. Cyangwa tuzabibwira ababyeyi bacu banagitega bagikubite. Ako kantu! Mujye hano vuba. Ko mwakera byagenze. Ariko se tica nawe ubu turenganya uyobe ko amasaha bayongeje. Okay, wongere. Gira vuba. No. Akose ngiye kuki uri kumbuza kwinjira, njye waretse nkinjira ntabwo ndi umunyeshuri. Umunyeshuri? Niba nasari bamwongeje amasaha, bose bakongeje iki? Asa tica wagira ukakurengera. Si umunyeshuri nanjye ngo umunyeshuri. Umunyeshuri se ukaba uramaze. No. Ubundi wakera uri mu biki? Mbwira vuba. Nyine. Mbika mbikubwiye nanategerejaga ko bimbwire nyine. We yambwiye yuko bongeje amasaha ariko bayamwongerejeho. Nawe mbere ikwera igihe cyari gitoya nazaga namwe agakoma ariko ubwongeje amasaha ndagategereza ubwo kanije igikoma kanywa nzoga wambwa we ujya gutinda ngo uri kunywa igikoma uri umwana w'uruhinja. None se igikoma se kiri mu burenganzira bwa muntu? Uranyumvira imbesirera bw'iwanyari ubwo burenganzira umenye ko atari ubwo hano ku ishuri ukumva. Ariko se mwari uranyemera nkubaza akabazo? Ibyo biroroshye mbwira vava. Imana ishimwe ko ubyemeye ariko utabirakariramo ntabwo ndi buvuge nabi. Nizere yuko atari birankomeretsa umutima. Oya pe humura nta kabazo koroheje. Ibyo bibazo uvuye utabwiye siko na nyoko ni ibi ushaka kumbwira ngo uvuga vava. Nyine iki kintu nibaza ko ababyeyi tuva mu rugo batwohereje hano ngo twige imico myiza nk'ubu iyo mutwigisha ni iyi reba nk'ubu ngubu tutsunutse kandi uranyumvira imbwa ngo iranjogara. Mbese umuryango wanyu umeze ute? Wambwa we umuryango wanyu umeze ute? Ntabwo twari twavuganye se ko utari burakaremo. Ariko prof urakomeye uzi ko ahombanyije uzi ko ahombanyije ukamwumvira. Mbese iyo ngofero wambaye hano ni ukuri ko Imana naje imbeho yanyishe imvura yanyishe wa mahero hagarara hano gusa gusa nakoze iki kubwira kumbwira nabi. Mwebwe ni ukubyuka mujya kunywa gusa ntabwo ari ukubyuka muza ku ishuri. Amasaha ntibayongeje. Amasaha bayongeje. Amasaha bayongeje rwose. Iwanyu se? Ahantu hose mu gihugu amasaha barayongeje. Uyobewe ko ari ukuza kwiga saa 2, saa 3 hafi aho ngaho. Uranyumviriye mbesirera. Ngo bongeje amasaha. Barayongeje rwose. Oya, ni nyoko. Mwakuru utangiye kumbwira nabi. Amasaha ni njye wayongeje. Kereka niba iwanyu mutagira radiyo. Ariko inyana y'ingaruka. Bajya gushira amasaha se mwe muri kumwe. Mwe muri kumwe. Ubu se bwa mbere wabyumva. Tuza cece. Ngira ubundi. Watinze uri mu. Ni ukuri kw'Imana nabyutse numva afite umunaniro unarenze ukuntu wawe unabiteye. Nyangwa wambwe ni bya bindi byanyu muza muve wanyu. Nkagira ngo muje kwiga kumbe mugiye kumwe. Ejo ndi sinigeze kubasanga muri kabari. Kunywa ntabwo njya. Inzoga nahise nzivaho neza neza n'ubu ngubu nararokotse. Ushaka kumakanya, ushaka kumakanya. Merci. Ni kwamba imbwa ifite umurizo. Yambwa ifite umurizo. Uri hano. No. Nyoko we yarakubyaye ntiyakuneye. Bana. Reba nayo matingo niva. No. Ubuse nyoko yarabyaye ntabwo yaraneye. Sha, mufate udupapuro. Mufate udupapuro baba dukore. Gira ngo. Imbecile. Ariko mbere y'uko dukora none mufite amakaye ya physics. What? Murefera? Yego. Wenda tira vuba. Wowe urayifite wenda. I don't want peace. Nawe I want problems always. Amahero usibuka yesa y'umwana wo mu wa mbere. I want problems always. No. Sigaye yandika nk'abana bo muri garidiyeni. Singira kutwenga no kumwita ubusa y'inama yo kwakora. Mbese reba ukuntu cyavanze biyorozi na shimi n'ikinyarwanda byose wamaherewe. Ariko nubwo ufite iyi kayi ntabwo ari nziza. Sha wowe uko hariya kumwe nawe muri kazari nuko yasinze. Nyereka saka wowe kayi yawe nyine teacher iyi ni nshyashya ariko ubwo dore kwiga physique wari watubwiye turaza dutangira kunita inshyashya ya yindi fatanyiriza ubwo rero nazanye n'iki ubwo ngubwo uratwigisha nyine fatanyiriza ni sharijeri nabuze sharijeri yo gucaginga kuri telefone yanjye. What? Uyu mugozi kopi itangiye yarabuze umugozi. Aha, radiyo sinanaheruka. Oya mwari, radiyo ni iya papa nuko nari ngizanye ngo tuyigireho. Radiyo ni iya siko. What? Utangiye kunteza iseseme. Sari, urababaye se? N'ababara se urumva nijoro papa aracurangiye. No. Bajya, twaracuranga iki? Uzabifate muri weekend uzamubwire yuko ari pratique turi kuyikorora ari gahunda tugiye gukora kwiza kandi urabizi yuko wowe uruzuza n'ubundi niyo utakuzuza ntakuzuriza ariko n'ubundi amanota nayafite kuko nazanye ibikoresho abandi ntabyo bazanye nyine nari kuguha twari gukorera ku 100 ndaguha 80 noneho kubera unarimpaye none kuba uri bubicyure ugurama 80 yonyine nkabyera 100%. Hanyuma bava basa abanyeshuri bava basa ni zero rero urabaha 0 ni gute bakorera 0 ubuse no kuvuga ko nta na formule na nimwe batangiye kubabura niya force barayizi nawe ushaka kuba uwa mbere bivuze ko nabo uwa mbere abandi bakagira 0 ibyo bintu urumva bibaho sari udukomo twiza umva ukuntu ngiye umva ukuntu turabigenza wowe utaha ugasanga isiko nyine yikarakaje ati ibikoresho wajyanye kuki utabizanye uvuge yuko hari mikoro yapfuye kuko noneho ufite gahunda yo kuzajya kwenda muri weekend. Ahubwo ni ndamubwira turange telefone n'ubundi. Ariko twigishwa n'ikimasa we. Kimasa wa genda ikimasa wa mbesire mbwira. Oya ntabwo uri cyo, uri igipfizi. Genda umwarimu wawe. Ngo kunde wawe. Oh, ikibazo Kanyana se afite ikihe kibazo? Iki ikihe kibazo? No. Nk'ubu mu by'ukuri nyine ndakuzi. Se umva nyine. Kuko Chris wari wamwishe kandi ari sheri wanjye. Mu by'ukuri yapfa kubona ntari kumwe. Ese si man. No. Uri Chris se. Nawe sigomeze nabi. Papa Chris sheri humura. Ngo wiki ngo se abasheri. Sheri wawe n'ibyo uguha amanota. Nujya kubona ngo iryo jambo ngo sheri ngo ni Chris. Shaka urupapuro rwose usangaho 0 kandi wanabyuzuye. What? No. Wow. Sha, uretse uyu munsi urupapuro uracyuraho 0. Reka mbabwize. Njye kubabwiza. Kumanota. Waya polisi. What? Igita. No. Ngiye guhita mbabaza. Okay, Yozumi. Maze teacher ni physique. What? Ngo ntabwo ari physique? Yezu umugabo. Umugabo urayibona. Wowe mugabo, mbwira indirimbo irangizwa n'iminota 35. Akanya. Nyuma z'itanu yose, mu isegonda rimwe. Bahana mwe. Byarangiye. Ajya wowe ngo Chris wawe. Mbwira babo, mbwira umuhanzi wamamaye muri Afurika. Kandi uri muri indirimbo ye mu masegonda abiri. Gira babo. No. Washyira kumbaza igihe ubukwe bwanjye na Chris sheri wanjye buzabera. Kugira ngo mushyire mu batumiwe. No. Zini. Hano karaseka ni WhatsApp. Zeru ukwezi kose. N'ubundi diplome yanjye ni Chris. Uzapfa. You are bad guy. No. What? Ngiye kukubaza. Gira vuba. Nta kibazo mbaza. Ngiye kukubaza iki kibazo kandi uhite ukisubiza vuba mu masegonda abiri. Najya gusubiza rwose umwari uko kimeze gutya niko ndi kukigusubiza. Igiti bagikora mu ki? Ubu ngubu ntabwo uzi igiti ntabwo uzi ko bagikora muri kawunga. No. Ni mu kawunga rwose nta n'ibindi. Nta n'ubwenge ufite bwo kubivuga ati ngo babikora mu gahunda, babikora mu gahunda. We zeru ibihembwe bitatu byose. 0, shimi 0, fizike 0, ikinyarwanda 0. Urikumva? Uzagira ngo waje guhinga hano. No. Ariko sheri ko papa bamumereye nabi. Nyahaha, natuze n'ubundi diplome ye ni test. Ariko se nako kantu uri gushyiramo ngo diplome ni Chris, ngo diplome ni Tesa. None si cyo cyatuzanye, gusa iyo ntaza kwiga tuba twarahuye. Haba mu wa gatanu, mu wa gatandatu. Uzaza uza wabaye uwa nyuma. Na diplome izaza iriho 0. Uri kwigira umuntu. Mbese Urakira sheri, urakira. Ikombe. Ko arimo cyane hano wageze. Wageze. Gato ruba. Nari nitsamuye ariko iki soko tugiye Sheri bivuga cyangwa munsi y'igipfizi. Ikibazo ni uko mbona yabuze ishashi ye hano akaba ajyanye ishashi ya vava. Kandi ishashi ye namaze kuyibona. Mana yanjye buriya sheri wanjye mwari wamujyanye. Chris mugomba tujya kureba mwarimu ari gukora Nese tica unjyanye. Iki kibazo nyine ndwaye umutwe se nabikubwiye mbere se ndwaye ibicurane. Nese kutasobanura shu ariko nyegera. Oya. Ese shu kose wagiye. Ikizi. Sheri umva igera hano. Njye mfite isoni. None nyemerera unyemerere umakabeso. Mfite isoni icyiza ni uko twahumiriza wenda. Aha ubwo urakamba ndaramuka do. No, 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 no.